Mwakaze na none kuri Bust Life TV. Uyu ni umwe mwiza mumenyereye, tugize ibiganiro bitandukanye. Kumwe na njye dufate umwe. Kira ni kiruzi. Kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi turanezerewe kuko mukomeza kubana natwe. Mutwereka ko muri turi kumwe, muduha like, mukora comments, abantu tubaza ibibazo inbox. Rwose ni inkunga ikomeye kandi turabanezerewe. Tugiye kwera hamwe ikigisho cy'ubuzima, ikigisho cy'umuryango nanone tugiye kwera hamwe ibiryo utagomba gukoresha mu gihe uzi neza ko ugiye kujya mu mabanga y'urugo. Ibiribwa bigera kuri bitanu cyangwa se ibintu bitanu iyo ubikoresheje mu gihe ugiye guhita ujya mu mabanga y'urugo biza kuyangiza. Turifashisha igitangazamakuru cya healthline.com ndetse n'ikindi kitwa researchgate.net. researchgate.net niho nabashije kubona aya makuru. Hari abantu benshi bajya bagira ibibazo mu mabanga y'urugo bakayoborwa impamvu. Buriya amabanga y'urugo utayateguye neza ube wakoze cyangwa se wari ibintu byiza bigufasha, twa twabonye neza yuko ibintu byiza mu mabanga y'urugo buriya nimugoroba ibintu warya mbere y'amabanga y'urugo bitaza gutuma wuzurirana inda zikagera iriya ari ibintu by'imboga n'imbuto. Ariko nano tujye kwera hamwe ko hari n'ibindi bintu ushobora gukoresha ahubwo kugira ngo bimerewe neza bikakumerera nabi. Turaheramo ku nyama. Inyama z'umutuku. Inyama z'umutuku ziba zuzuye amavuta. Iyo uziriye mu gifu hauziramo ibyuka n'ibigaze byinshi cyane. Ndetse no mu kubwabo umuntu atuze umubiri mu mabanga y'urugo uwo bari kumwe aturiyeho uwo mubiri birashoboka bitewe n'uko umuntu aba yuzuriranye. Abasha guhita abangamirwa noneho ubwonko bugahita bubaderanje cyangwa se bubangamirwa noneho umuntu bwa bushake yari afite bwari bwanazamutse bugahita busubira hasi. Ubwo rero ni ngombwa yuko umuntu arya ibiryo bibasha kumufasha kandi mu byiruka twavuze neza yuko biba byiza yuko wariye ibintu byose mu masaha abiri mbere yo kujya mu mabanga y'urugo. Inyama rero ze nibwo waziriye muri ayo masaha abiri n'ubundi ahubwo ziba zatangiye gukora akazi. Muri ayo masaha abiri igogoro ryatangiye zizana ibyuka mu nda ariko nanone ziri mu bintu bijya kwica flore vaginale nko ku mudamu waziriye. Wowe mudamu wariye inyama akenshi zitazigenda zikajya kwangiza iriya pH twabonye bamwe mu myanya y'ibanga y'umudamu noneho igatangira ikaba yasohora umwuka utari mwiza muri icyo gihe cy'amabanga y'urugo. Niyo mpamvu rero kurya inyama nijoro by'umwihariko mu gihe amabanga y'urugo agiye kwaho cyangwa se no ku manywa kuko harimo abayakora ku manywa bamaze kurya inyama rwose ntabwo ari ikintu cyiza. Ubushakashatsi niko bibigaragaza. Hari abantu benshi rero bazi neza yuko iyo bari kurya neza barya nijoro ahubwo uriye neza rya mu gitondo. Nijoro ntabwo ari igihe cyo kurya ibiryo, ni igihe cyo kugira ngo umubiri nyine ube waruhuka noneho rero ufata utuntu tworohereye tutaza kukubangamira. Ahubwo uba ugomba gufata ibintu bituma kiriya gikorwa kigenda neza. Ikintu cya kabiri ni ikawa. Ikawa abantu benshi barayikunda karanahumura kararyoha rwose, ariko ikawa nayo iyo uyikoresheje kenshi iragenda ikajya kwangiza by'umwihariko abadamu, yangiza iriya myanya y'ibanga yabo igenda igahinduranya pH. Noneho rero iyo pH ikaza gutuma mu gihe cy'amabanga y'urugo umuntu asohora umwuka utari mwiza ukabangamira uwo bari kumwe. Ubwo rero abadamu mumenye ibi bintu biba byakozwe mu bushakashatsi kandi ni ibintu ugomba guha agaciro. Ikindi kintu cya gatatu rero ni amafi. Amafi twabonye ko agira umumaro, agira umumaro ariko wakoresha mu gihe cyiza. Amafi nayo agira umwuka abasha kugenda noneho yaba ari mu gihe cy'amabanga ariko wamaze kuyakoresha mbere ho gatoya waba kina guhumuraho ndetse n'umubiri wose ahantu ifi wayikozeho ntabwo bipfa kuhava vuba. Ubwo rero gukoresha amafi hafi n'amabanga y'urugo ugibita wa muhumuro utari mwiza igihe cy'amabanga y'urugo mu mapreliminaire arabangama, ariko nanone ayo mafi nanone abasha gutuma utura umubiri utari mwiza mu gihe inda ibyimbiranye nyine bikageza amabanga y'urugo. Buriya ibintu byose bifite amavuta byose ugomba no kubikoresha nibura no mu gitondo.
noneho ninjoro ugakoresha ibindi bintu bituzuranyijemo amavuta amafire nayo buriya aba arimo amavuta. Nubwo twavuze ko ari meza cyane akosora imyanya y'ibanga y'abagabo ndetse n'abagore, ariko kuyakoresha ujye uhita ujya mu mabanga y'urugo, uretse kuba no mu nda uri kuzururane cyane n'uburyo kimumura yayo imeze, nayo ari mu bintu byangiza pH y'umudamu. Muri ya masaha wayiriyemo ugahita ujya mu mabanga y'urugo, ibasha guhita ihindagura noneho mabanga y'urugo, noneho umwuka ukaza utari mwiza. Ubwo rero abantu benshi bajya bagira ibyo bibazo ariko batazi impamvu ibitera. Ikintu cya kane ni ibitunguru. Ibitunguru nabyo ni byiza cyane, birakosora umubiri ariko wabiriye mu gihe cya nyacyo. Nijoro kurya ibitunguru nijoro biba biragutamba ku mubiri wose, ariko mu kanwa cyangwa se na ya masaha abiri wabikoresheje nimugoroba, ibitunguru nabyo biragenda bigahindura pH. Ubwo rero iyo pH nyine ni twari twabibonye neza yuko iyo ari nziza ibiri hagati ya 3.18 na 4.5 ku mudamu. Ubwo rero ibasha guhita yigira nyinshi cyane, noneho rero bigatuma igihe cy'amabanga y'urugo ubwo bikorwa umuntu agatama umwuka utari mwiza mu myanya y'ibanga. Ndetse rero cya nyuma ni tungurusumu. Tungurusumu rero ni umwami baratyumva. Tungurusumu kirya nimugoroba rwose ibasha guhita ibihumuraho ukuntu ikabangama cyane, ariko noneho tungurusumu nayo ibasha guhita ihindura pH mu gihe uyikoresheje ugiye kujya mu mabanga y'urugo. Ubwo rero inshuti zanjye, ni ngombwa rero yuko ibi bintu bikorwa bikoreshwa atari hafi y'amabanga y'urugo. Nko mu gitondo ugiye wabyutse urimo kwitegura kujya mu kazi, mu ifunguro rya mu gitondo ibi bintu byose ubashe kuba ubikoresha, nibwo wajya ubikoresha, nibwo bibasha kugira neza umubiri bigakosora ibyo bikosora. Noneho rero kuba wirunywa n'amazi menshi n'ibindi bintu byinshi bitandukanye ukoresha, bigatuma iriya pH iba equilibre, noneho ku buryo umuntu aba afite umwuka mwiza usohoka mu myanya y'ibanga mu gihe cy'amabanga y'urugo, aho kugira ngo asohoke umwuka utari mwiza. Hari abagabo benshi cyangwa se abadamu bajya bampamagara bakabimbaza ko bakunda kugira umwuka mubi mu myanya y'ibanga, kandi bajya kwa muganga ugasanga nta ndwara bafite. Bivuze rero yuko ni ukuvuga ngo hari igihe urimo kurya ibintu nk'ibi ngibi kandi ukabirya mu gihe kegereje amabanga y'urugo, akaba ariyo mpamvu uhita usohora umwuka utari mwiza. Niyo mpamvu rero abadamu mube maso ibi bintu mubihe agaciro. Ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo ntavuze? Nyandikira muri comments. Niba ushaka kwica no kura like, kura subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gushyigikira ubasha gusangiza ibyigisho abandi bantu batandukanye. Igice kwara namwe kuko nange dohote uyu mugwe naho gutaha muri video ikurikira. Bye.